Amahoro ya Kristo abane namwe. Kino cya kiganiro This is your time. Kino cyo gihe cyawe, kino cyo gihe cyo gukiramo, nicyo gihe cyo kubohokeramo. Uwo mwumva kuri mikoro nkuko bisanzwe akaba ari Apotre Leopold Sayimana. Yesu rabo mugisha mwe mwese mukunda kudukurikirana no kutwumviriza ndetse no gusangiza abandi ubutumwa bwiza mukadufasha kugeza inkuru nziza kuri Kristo. Uyu munsi rero ni umunsi wa deliverance ndetse no gusengera abantu mu buryo butandukanye mu izina rya Yesu. Abantu benshi tuvuze deliverance ibyo ntago bajya bakunda kubyemera no kubyizera, ariko tuvuga kubohoka kubera iki? Hari ibintu abantu bamwe babamo, hari indwara abantu barwara, hari ibibazo abantu babamo bitewe n'abadayimoni. Abadayimoni ko batera indwara bagatera ibibazo, abantu kibaza ko ari indwara runaka, akajya kwa muganga akivuza ariko ntakire, akagira ate ariko bikanga bitewe na dayimoni iri ku buzima bwe. Reka dusome Mariko ikigabane cya 5 guhera ku murongo wa mbere. Haravuga ngo bafata hakurya y'inyanja mu gihugu cy'Abagadaleni. Yomotse uwo mwanya umuntu utewe na dayimoni ava mu mva aramusanganira. Yabaga mu mva nta wari ukibona icyo ashobora kumubohesha naho waba umunyururu. Uyu muntu yari yaratewe n'abadayimoni bavuye mu mva, niyo mpamvu bahoraga bamutwara mu mva. Wari uzi ko hari abadayimoni bo kuborerwa batera umuntu, hari abadayimoni b'ubusambanyi, hari abadayimoni b'ubwicanyi, hari abadayimoni b'umujinya, hari abadayimoni bo kurwana, hari abadayimoni b'uburara, hari abadayimoni batera ubuzima bw'umuntu babwinjiramo akamerwa nabi. Uyu muntu yari yaratewe n'abadayimoni bo mu mva, imizimu yaramuteye, ndetse ngo niyo mpamvu umuntu yishimiraga kuba mu mva buri gihe akibera mu mva kuko yaratewe n'abadayimoni bo mu mva. Rero uyu muntu ngo yabaga nk'umusazi, nta muntu ushobora kugira icyo amubohesha. Iyo bamuheshaga iminyururu yayicagaguraga, bamuhesha imigozi akayivutagura igacagagurika. Izi mbaraga ntago ari imbaraga zisanzwe, ahubwo zari imbaraga z'abadayimoni. Ahuye na Yesu Kristo ngo iyo nzira umuntu yabagamo nta muntu wari ugishobora kuyicamo. Abakobwa bayicagamo akabafata ku mbaraga, abantu bayicamo akabakubita kubera umudayimoni wari uri muri we, cyangwa se abadayimoni bari muri we. Icyo gihe rero ngo Yesu Kristo yageze ngo abadayimoni bamubonye bahinda agashyitsi bikubita hasi bavuza induru, bavuga ngo uje kutwica igihe cyacu kitaragera. Yesu arabaza ngo muri bande? Bavuga ngo turi ingabo eshatu, ngo bari benshi. Barangije ngo baramubwira ngo ntutwirukane kuri uyu musozi, ahubwo twirukane utureke twigiye muri ziriya ngurube. Bari abadayimoni batashaka kuva aho hantu. Yesu Kristo ngo arangije abirukana, bajya muri izo ngurube zijya mu mazi zirapfa. Wa muntu aba muzima. Kubera icyo umuntu abaye muzima, hari abadayimoni bari muri we, bari bavuye muri we, barangije uyu muntu arakira. Iyo dusomye muri Mariko ikigabane cy'Icyenda, Bibiliya itubwira ngo Yesu akize umuhungu wari urwaye igicuri. Uyu mwana w'umuhungu nawe yararwaye amererwa nabi, bafata igihe bivuza, baramuvuza mu bitaro bitandukanye, bamujyana hirya no hino, ariko umwana yaranze gukira kuko ikibazo cyari dayimoni. Ntabwo ikibazo cyari indwara isanzwe, cyari dayimoni. Ushobora kurwara ukajya mu Buhinde, ukajya muri Amerika, ukajya ahantu henshi cyane wibaza ngo ni indwara, ariko ari abadayimoni. Igihe wagiye kwa muganga bikanga, mwene data ashobora kuba ari abadayimoni. Dayimoni ashobora gutera umuntu uwo ari we wese. Dayimoni utera indwara abaho. Dayimoni araza akagutera indwara, kandi wajya kwa muganga bakayivuga kuvuga ngo ni diyabete, wajya kwa muganga kuvuga ngo ni kanseri, wajya kwa muganga bakabyita hypertension, wajya kwa muganga bakabyita igicuri, wajya kwa muganga bakabyita ukundi kuntu, ariko ari dayimoni yateye ubugingo bwawe. Rero ngo uyu mwana wamuzana Yesu Kristo, Yesu yirukana dayimoni, ngo umwana agwa hasi amera nk'upfuye, umwana ahinduka muzima arakira. Wari uzi ko abadayimoni batera indwara mu buzima bw'abantu? Umuntu akarwara akaba ku gisasiro, hari ahantu urwariye, hari ahantu ubaye, hari ubuzima ubayemo, hari indwara urwaye mu buzima bwawe yatewe n'abadayimoni. Hari ingeso ufite mu buzima bwawe yanze kukuvamo. Uravuga ngo njye ndi maraya, ndi umusambanyi, byaranze, iyo ni dayimoni. Uravuga ngo ndi imborerwa, byaranze, iyo ni dayimoni. Hari ibintu biri mu buzima bwawe, ugira umujinya udashobora gukontorora, iyo ni dayimoni. Hari dayimoni itera ibibazo mu buzima bw'abantu, ituma abantu bitwara nabi, ituma abantu bifata nabi, ariko twaba n'ubushobozi bwo kuzirukana mu izina rya Yesu. Uyu mwana bamuzana Yesu Kristo yirukana dayimoni
wari urwaye iperebusi aba muzima, ariko dogiteri yamubwiye ko ari iperebusi afise, ariko ntabwo yari azi ko ari ingingo ari dayimoni. Bibiliya itubwira undi mudamu wari umaze imyaka 18 mu rusengero yahetamye umugongo, yarivuje byaragenze ukuntu ariko byaranze, ariko Yesu amubonye ngabona ko afite dayimoni itera ubumuga bw'umugongo, yirukana uwo mudayimoni ngo uwo mwanya uwo mugore aba muzima. Wowe ubumuga bwawe niki kibutera? Ubumuga bwawe niki kibutera? Muri aka kanya unteze amatwi, niki gituma abantu bagubwa neza bagubwa nabi? Namaze kubona abantu benshi, igihe kimwe umwana umwe arambwiye ngo iyo ari ku ishuri yumva yatuka mwarimu, yaratukaga abarimu, papa akajya kumukubitira ku ishuri, ariko siwe yarambwiye ngo ni ikintu kimuza amahoro akabikora. Abantu benshi barayerera. Narabonye umuntu wari ufite inzu nziza cyane imeze neza, akamubwira ngo iyo yicayemo yumva ataguye neza, yumva yasohoka akigendera. Niki kimutera ibyo bintu? Ari dayimoni. Abantu benshi bari mu buzima bakandamijwe n'abadayimoni batarizi, bakandamijwe n'imyuka y'ubupfumu n'uburozi batarizi, bafite indwara ziterwa n'abadayimoni mutarizi. Ariko urahire uyu musoni twabonye iyi audio irimo imbaraga n'ubushobozi bwo kwirukana abadayimoni. Hari umudayimoni ugutera hypertension, hari umudayimoni ugutera indwara y'isoma, hari umudayimoni utera indwara y'igitigu, hari umudayimoni utera ubumuga ku buzima bwawe. Muri aka kanya mu izina rya Yesu ndategetse umudayimoni utera indwara ku buzima bwa mu izina rya Yesu. Ndategetse umudayimoni utera uburwayi bw'umutwe udakira ku buzima bwa mu izina rya Yesu. Ndategetse umudayimoni utera hypertension ku buzima bwawe, dayimoni utera hyperbusi ku buzima bwawe, dayimoni utera ubumuga bw'umugongo ave ku buzima bwa mu izina rya Yesu. Dayimoni yo kumurerwa mu izina rya Yesu. Dayimoni y'ubusambanyi kanye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Dayimoni yo kurwana kwirukanye mu izina rya Yesu Kristo. Dayimoni utera ibihombo kwirukanye mu izina rya Yesu Kristo wa Nazareti. Dayimoni utera diyabete izina rya Yesu Kristo. Nirukanye buri mudayimoni urwara muri aka kanya. Dayimoni ukandamiza abana bawe, dayimoni wijije amahoro urugo rwawe izina rya Yesu. Dayimoni wijije amahoro urwo rugo izina rya Yesu. Dayimoni yose itera indwara, dayimoni yose itera ubumuga, dayimoni yose itera tiroyide ashaka ave mu buzima bwa mu izina rya Yesu. Mu mbaraga z'umwuka wera nirukanye umudayimoni wose utera indwara, nirukanye umudayimoni wose utera ubumuga muri aka kanya mu izina rya Yesu. Aho unegeye amatwi yose muri aka kanya akira gukira mu izina rya Yesu. Wari ufite diyabete akira gukira mu izina rya Yesu. Wari ufite kansa akira gukira mu izina rya Yesu. Ntiwashobora gutambuka, tambuka mu izina rya Yesu. Ijosi ryarakomeye mu izina rya Yesu. mu izina rya Yesu. Akira ubuzima muri aka kanya, akira gukira muri aka kanya mu izina rya Yesu. Akira imibereho muri aka kanya mu izina rya Yesu. Icyo cyaguteraga mu ijoro ndakirukanye mu izina rya Yesu. Jya uryama usinzire mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Akira ubuzima mu izina rya Yesu. Akira kubyara, akira guheka mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Nirukanye buri mudayimoni wese watotezaga ubuzima bwawe, nirukanye buri mbaraga muri burozi, nirukanye buri mudayimoni wese utera indwara. Akira gukira muri aka kanya uhereye mu maguru yawe, akira gukira. Amaguru ya nabohoke, umugongo wa nubohoke, n'inda nubohoke, esitoma nubohoke, ingingo za nizikire muri aka kanya. Buri kintu cyose cyaguteraga ubumuga ndakirukanye, buri kintu cyose cyaguteraga ubumuga ndakirukanye. Akira gukira, akira ubuzima, akira kubohoka muri aka kanya mu izina rya Yesu. Ndabona ubwiza bw'Imana buza ku buzima bwawe, ndabona gukira kuza. Wari umusazi niyakire gukira muri aka kanya mu izina rya Yesu. Wari umusazi niyakire gukira muri aka kanya mu izina rya Yesu. Akira kubohoka. Wari upfuye akira umuzuko, wari upfuye akira umuzuko, akira kubaho mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti.
mpesheje umugisha ubuzima bwa muri aka kanya, mpesheje umugisha imibereho muri aka kanya, mpesheje umugisha ubugingo bwa muri aka kanya mu izina rya Yesu. Reka umugisha kuri wewe, reka be kugubwa neza, reka be kumererwa neza mu izina rya Yesu. Muri aka kanya akira gukira. Ushobora kuvuga ngo urakoze Yesu kunkijije, urakoze Yesu kumbohoye, urakoze Yesu kungiriye neza. Reka mvuge ko Yesu Kristo wizeye aguhaye gukira, Yesu Kristo wizeye aguhaye kubohoka. Buri mudayimoni wese avuye ku buzima bwa muri aka kanya mu izina rya Yesu. Wakire gukira, wakire kubohoka mu izina rya Yesu. Amen. Wafashijwe n'ubutumwa kandi ukize, ushobora kutwohereza intahe kuri iyo nimero ubona kuri WhatsApp cyangwa ugatwandikira kuri email. Yesu aguhezagire. Izo nimero ubona kuri foto, ayo maderesi ubona kuri iyo foto, cyangwa se ukaza kubana natwe hano muri Dynamic Church Gasekebuye i Bujumbura umunsi wa 4. Ngwino ugire experience y'uburyo abadayimoni bica ubuzima bw'abantu ariko bageze mu nzu y'Imana bakira. Hano mu Gasekebuye muri Dynamic Synagogue of All Nations haba hari ugukira no kubohoka ku munsi wa 4. Dutangira saa 3 kugera saa 10, abantu bakira, abantu babohoka, dayimoni ziva mu buzima bw'abantu, zigenda zivuza induru, zikava mu buzima bw'abantu, abantu bagakira, bakabohoka, bakaba bazima, indwara zigakira. Ngwino uzabona kujya neza kw'Imana ku munsi wa 4. Dutangira saa 3 kugera saa 10. Ku munsi w'Imana dutangira isaha 2:30 kugera isaha 7. Karibu rero, Yesu azakugira neza kwa 2 saa 11 aba ari umunsi wari wanje adoration. Turakwakire rero hano mu ishengero. Yesu agumugisha. Ushobora gusangiza abandi ubutumwa kandi Imana ikugire neza. Dufite ibihe byiza kuri uyu munsi wa 4. Karibu, turagutumiye mu izina rya Yesu. Dufite ibihe byiza ku munsi w'Imana, turagutumiye. Uzabona kugira neza. Imana izura abapfuye igakora ibikomeye bitangaza mu izina rya Yesu. Urana agumugisha kuzigame, akuboneshereze mu nyonga za kugira neza, akurabe neza kandi aguha amahoro mu izina rya Yesu. Amen. Shalom.